ubukwe cyane sinakubujije ase ubwo umva we nabaho nakureba wo icyumweru namazi wanyu cyari gikeya cyumweru cyumweru se karaka agatonyanga munyanze agatonya nk'inyanja cyane ubo nkaburaro nakubonye wa muvu wasobanura iki ubuze turesa gusanza turesi turesi we nakibaza kenda kwinginze mbabarutaye mbabaje ugende kucuri kunyerukana ariko ndakwirukana nyine kuri ako kucuri kunyerukana VIP VIP siki ubu kuba igenda amazi wanyu cyari gitoya nagare igihe kinini ako ntagahe gatoya cyane shaka impabaru rugende mbabarira natana gusanga hano mbabarira sawa nga bye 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 Kuranza garagaye umwana w'umukobwa. Uranza garagaye? Ngaragara mu bayinda mu mujyi wa Kigali. Amazi kimwe kwa Kim. Uya ni nk'uwo ruri kimwe ryose. Nimara kwa Kim, mara iki? Ntabwo se kwa Kim mbonye nyuraho nkaho atarawa yaraje kure. Cekanye gara nawe. Eh? Wose giye nkurusha z'imyaka nkurusha. Byose nabyumvise ko amazi kimwe ruri. Cyakoze se wa mwana w'undi ndabona. Nubwo ugirira imwe. Imwe iziki? Ubu se ko waroza no kugukunda akaba ameze nk'umusazi. Aramutse amenye kuri ko mukwiye mu byagenda. Aru no ngagenda bimubwira reka byemera. Akuraga cyutu shaho. Nta bwenge ugira. Harya se bavuga ko ugiye hano yapfa. Usugirwa n'iki cy'umwira amazi we yarameze ati. Ugeze wumva nataka se hari n'igikwana hari n'iki? Ubusuzi yarahindutse hibiki uzari mu ntoki. None yisinzira wajye kumubwira ibyo ngibyo ushaka kumubwira reka nkubwire urabona mfite ubwoba banze ntegamata si wagarutse wanjye kongera guteza akavuyo umenye ko noho amazi uvemo ari ntaga gishyushye gusa ahubwo arimo arabira ariko ayo mazi uvuga ko naje ngasanga umuryango ukinguye kuki utakinze ngo sininjire nkinga kubera iki ntago mfite umwanya wo kurwana nawe nawe pe umva ngubwizwe ntago ndwane intambara y'abana ubwo ndi umwana uri kumva ko ano abimenye nacyakugira nta kintu nakimenya nta ntago uramumenyereye wajye ukamubwira ko mbona ujyagaza nagenda nawe mubwiye watinze ahubwo ni ubona wa ushobora kuba wanangira umaze ikibazo ubu neza wanze ko nongera kureba ku mwana wawe simbyifuza habe ase kuba iki utakimira ko nongera gutera umwana wawe none se umutera ahandi ahubwo sinditse kumutera nkandi he reka mbwire simbikeneye simbikeneye simbishaka kandi n'umatrice kugiza byarize uramatrice se hari deal ufitanye nawe so ntayo ariko ndumva gutera umwana wawe nkongera nkamurebaho ndumva ntacyo bitwaye nese gihora nkunda he ko nzi kunyangura nuka umwana wanjye nibyo gukunda ariko umwana n'umuziranenge ndu kuki usuma atamukunda reka nkubwire urugo rukunda niba ufite kuki ntamukunda ubuse ejo ndi nsanga ari marari hano nka mutero nayo mutere mwanze se nayo mutere ko munayo mukunze oya niba ufite urukundo rw'abana babandi n'abana babanzi bawe genda ujyarwa genda ujyarwa guterura sibyo gusa ariko oya okay kabisa nyine ubyanze rika gusa ariko ari cyane cyantangaje kimwe dize kiranansetse gusa abantu bari kugusika uzikura mwana muteruye gutya nkanira muri miliwari nkariba na hano niyo nari hingutse ngo parabas umwana wa parabas afani parabas bari kugukomera nta shusho ni nanto nanariko habe naka na gatonya nshobora kumudasa mu maso ariko musa ku kirenge reka mbaza za twike z'abagore n'umusatsi inyuma y'amatwi n'umusatsi imisatsi rase harewe turetse nanjye none uko kwanza ikindi cyantangaje nta nagashusho ka Robert kare umva uramenye nta nagashusho ka geza ko geza ko ubu ngo umwana ni wa Robert ngo geza ko umwana ni wa Robert umwana ni wa Robert ibyo akora byose aba waramfashe ku ngufu aba warakoze ibiki byose umwana ni wa Robert ubu umwana ni wa Robert sibyo ko nawe se nta gashusho na gato kari mbona namutora umwana ni wambe ibyo bishyire mu gutwi kwawe ntabwo umwana kiri uwawe yabaye ibyo wakoze warabikoze none umwana ubu yabaye wa Robert barire cyane andi tariki burenze andi magambo ndamubwire buretse gusugira amahirwe kuko Robert ajya kuza akazi kakunya kamufata kongera akabyira ariko ari umunsi rimwe uzajya kubona ngo mba hejuru yawe arahageza atakubwiye gusa ariko ngiye mfite amatsiko umunsi yaje nawe agakubitaho ijisho ku mwana akavuze
ndakura hiye sizakota zina ryima isi zakota ariko isinyo sita ura no mugabo wanje twarasezeranye kwa mufite uyu mwana isi zanyota gute ubundi ibi ngibi ndyaye ndibafuwa ngo umuntu utazi gutega ashiduka umutego ateza ari wuguye zina ryima ntutabona uguye mu mpangu yawe y'ubushiti wagiye upanga nkubwira ati ibintu ntutabona isi kose kubera ibintu wagiye upanga biraho bidafatika ngo ushaka gutura abantu mu mitego isanga dore ngaho nibereye ako nakajinya kari kubikubwira mujinya wiki nakajinya n'ibintu ntazi ahubwo ndakwiyamye rwose ndakwiyamye mbabare pabasi burigenda kwiyama buri gihe ako ntubushaka kundeka ahubwo se ubu ntabwo ufite bwa Robert wabikize kubana namubyari ubyari nda Robert arewe wese kunzetsa kandi numba ntari mu mudu yo guseka wowe ubyari Robert wasite se ko kuno bundi amenye aramabuye nta mpamvu yo guseka isekere rwose urababaje urababaje nti cyo kuvuga ngo azaza ngo agire gute azaza ahubwo ampere sawa reka okay sawa tegereza ibihe tuzi mukuru yawe uranze wowe yanda kuzi unzi harantu zenge na bona tsanzwe tuzi pe tuna masataraye unzi henye ko ngiye mbona hako Ah, tu es juste une année passée. Il y a une vieille salle gagnée. Quand tu es juste. Ah, vous comment ça, moi, non, Je ne sais pas si tu as vu ça. Akumve ko giye nari nkuze zine zine ryawe okay ya kusa ndi gukora bitangaje nta gitangaje cyo waba usa n'umwana yo kuri urwo rwego wanyuzwa na uriye nawe mukaro no muri nifuti ifuti imenye ubu ngubane itaruko yabyaye ya iyo ushaka kumenya nakira ari kumenya ko ndiza tumana ukomeye ari bisobanutse iyi birasobanutse cyane ese waza abaje anita se uzasobanuza uzase no waza anita zagusobanura kandi bizigaragaza birigaragaza urabona dusa n'umwana we cyane Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme.
kumva no kuzapfa ubagiye kusa niho uzazirya nibiryo tuzabimena no kupfusapfa umva tuzana kwicije kitageza tuzana kwicije kitageze uravuga ngo warufite ngo rubavuruto none ugiye kuma wume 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 umubiri ushire Oya nanjye nkamushikiwe singa shaka kukagore.